yasashimwe bene data tunejejwe n'uyu mwanya mwiza cyane wo kumva ijambo ry'Imana. Uyu munsi dufite umugisha mwinshi cyane wo kuba turi kumwe n'umukozi w'Imana inshuti yanjye Revera Pastor Utekereza Eliezer ukomoka muri Afurika mu Rwanda akaba yaje hano kugira ngo dufashe dufatanye muri gahunda y'ijambo ry'Imana. Ariko ndagira ngo mbanze muvugeho gato, ni umupastori ukomeye cyane, Imana yahaye amavuta, Imana yahaye impano ikomeye cyane kuvuga ijambo ry'Imana. Ni umupastori kandi w'inshuti yanjye cyane, kuba turi kumwe uyu munsi uyu mwanya ni umugisha ukomeye cyane hano ku itorero ryacu kandi no ku muryango wacu. Turishimye twese, ari we arishimye cyane, nange ndishimye cyane, n'umuryango urishimye cyane. Uyo tugiye gufatanya ibihe byiza, tugiye kugira ibihe byiza, twumva ijambo ry'Imana agiye kutugezaho. Ngira ngo abamenyereye kumva ijambo ry'Imana kuri social media cyangwa se n'ahandi hatandukanye muri Afurika, cyane cyane mu Rwanda, Pastor Utekereza Eliezer ntabwo ari wowe mushyashya imbere y'amaso yanyu. Uriho muri aka kanya agiye kuboneka imbere ya kamera za Kwizera Yesu TV atugezeho ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mpe ikaze umukozi w'Imana atambuka aze hano, hanyuma abasuhuze. Tuguhaye ikaze kuri Kwizera Yesu TV no ku itorero ry'Imana uko turi hano kugira ngo tugaburire ijambo ry'Imana. Imana ibahe imigisha. Ushobora kwivuga gatoya abagiye kukurikira bakamenya mu by'ukuri ni nde ugiye kubagaragariza ku ijambo ry'Imana, hanyuma ugakomeza ijambo ry'Imana. Imana ibahe imigisha. Urakoze cyane nshuti muvandimwe, urakoze kutwakira. Ni umunezero wacu kuba turi hano kuri uyu mugabane kandi kuhabasanga ni umunezero wacu ukomeye. Turumva turi muhira rero no kuba turi mu iteraniro uyu munsi kugira ngo dusangire ibyo twizera. Numva ari iby'agaciro kandi mbarakoze gukomeza uko kwizera. Numva ntashidikanya ko abarimo badukurikira ari abahamya kandi nanjye nzababera umuhamya kuko ukwizera kwarakomejwe kandi turashimira Imana ku bwanyu. Murakoze cyane. Muri uyu mwanya rero ntabafashe umwanya munini kuko nzi ko umwanya wanjye ari muto. Iwacu tugira umwanya munini ariko muri uyu mwanya uduhaye ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire ku ngingo ivuga kugukura kwa bizera. Ijambo Imana yashize imbere yanjye muri kino gihe kuvuga kugukura kw'abizera. Ni byiza kugira abizera bakura kandi ni byiza gukura mu byo wizera kugira ngo mu gihe kiri imbere cyangwa se n'igihe ugira icubazwa utazicuza ko watinze utazi ibyo wizera. Bibiliya rero iradusaba yuko kumenya Imana twamenya Imana ukwiriye kuba kumenya kunguka kwaguka. Reka nakire umusomyi wanjye w'uyu munsi atambuke adusomere iki gice hanyuma dukomeze ku ijambo ry'Imana. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice ni icya mbere umurongo wa 9 n'uwa 10. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Nicyo gituma tudasiba kubasabira
uhereye igihe twabyumviye twifuza ko mwuzuzwa ubwenge bwose umwuka no kumenya kose ngo mumenye neza iby'Imana ishaka mugende nk'uko bikwiriye abo umwami wacu mumunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana twakira ijambo ry'Imana. Arakoze cyane umusomyi wanjye, nagira ngo muri uyu mwanya fate umwanya muto wo kuvuga ku gukura kw'abizera mu byo bizera. Ukwizera kwa Gikristo gufite amateka yababanje n'abakurikiye bagenzi babo. Ubukristo n'impinduka ziba ku buzima bw'abantu. Ubukristo ntabwo ari n'ikintu gisha abantu bakira mu buzima bwabo, ahubwo n'impinduka z'ubuzima bwabo. Nubwo abenshi bagerageza gusobanura ubukristo nk'ikintu bakiriye, ahubwo ubukristo n'impinduka z'ubuzima babakiriye ubutumwa bwiza. Iyo ikaba ari impamvu nanone ishingirwaho, kuko izo mpinduka zikwiye kuba ari impinduka zirimo no gukura, kandi uko gukura ukaba gushobora kugera ku ntera yo kuba icyitegererezo, ukava ku muntu umwe n'abandi babibona bakabyigana. Ibyo rero bikaba bihuzwa no gukura kandi kuva kuri impinduka zabaye ku buzima bwacu. Inyigisho z'ijambo ry'Imana zigaragaza ko ubukristo bukuri ni uburyo abantu bakira iby'Imana yakoze ku bwabo, naho ubunyedini nanone bw'ukuri nabwo navuga ni uburyo abantu bashaka Imana. Uburyo abantu bashaka Imana nibwo bunyedini bukomeye, kandi uburyo abantu bakira iby'Imana yakoze ku buzima bwabo ku bwabo nibwo bukristo nyakuri. Amen. Rero turagira ngo nanone mu gukura izi nyigisho ziradufasha kuvana abantu ku rwego rumwe zibageza ku rundi rwego. Iyo abantu batarizera bitwa batizera, ariko iyo bavuye mu batizera bajya mu bizera. Ariko kandi birashoboka yuko umuntu yatera intambwe mu bizera akaba umwizerwa. Kandi itorero rirakura rikura riva mu batizera rikavayo rikaza mu bizera. Abantu iyo bamaze kuva mu batizera bakaba bizera, abantu bigaragara yuko bateye intambwe. Ariko ababizera bakwiye gukura mu byo bizera kugeza ubwo baba bizerwa. Kandi Bibiliya iravuga ngo Pawulo yaranditse aravuga ngo ndashima Imana, yandikira Timoteo aramubwira ngo ndashima Imana yuko yabonye n'uwo kwizerwa hanyuma irangabira. Imana ibona abizera bakura irabagabira, ibagabira imigabane y'abandi bantu, yabagabiye na Amerika, yabagabiye n'ahandi, yabagabira n'ibindi bintu. Haleluya. Uko bigenda ku bantu bose ku isi, iyo abantu bateye intambwe bakava mu batizera bakaba bizera babateye intambwe ikomeye cyane. Ariko abo bizera nanone ntibakwiye gutera intambwe bakagera aho bizerwa, Imana ikabagabira. Amina. Ibi rero nibyo bituma tugaruka ku byanditswe byera, bigaragaza neza yuko Pawulo yifurije abarimo basoma ibyo yanditse abifuriza kuba abantu bunguka, kandi abantu bunguka kumenya Imana. Pawulo yanditse agaragaza ko yumvise amakuru, kandi ayo makuru amutera umwete wo kubasengera. Agira ati kuva aho twabyumviye ibyanyu zaduteye umwete wo kubasengera ubudasiba. Ariko ashiramo icyifuzo, aravuga ngo twifuza ko
mwuzuzwa ubwenge bwose bw'umwuka no kumenya kose ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Arakomeza aravuga ati mugende mukomeze mugende mukomeze mugende mugende nk'uko bikwiriye ariko mugende nk'uko bikwiriye atari uguto kugenda mugende nk'uko bikwiriye abo mwami wacu. Amina amina amina. Mugende nk'uko bikwiriye abo mwami wacu mumunezeza muri byose ugerageza gukora ariko yongereje ijambo rikomeye ngo mwunguke kumenya Imana. Amina amina. Nagira ngo nanone igihe cyose tugenda tugenda twunguka iryo jambo kunguka reka ryite mukura muzamuka mwunguka mudasubira inyuma ahubwo mutera imbere. Amina. Abisi iyo batureba hari ubwo bakoresha n'imvugo ngo ibi byanyu mubamo ngo ibi bintu mubamo ibi bagasa n'abaduca amarenga. Ndagira ngo mbwire abizera yuko iyo abisi bavuga ngo ibi bintu byanyu murimo babasa n'abaduca amarenga ku munsi umwe bazagira ibyo batubaza kandi basanga tutazi ibyo turimo neza tutarakuze bakavuga bati n'ubundi bwabaga mu bikize. Ariko iyo dukura mu byo twizera bituma dutinyuka kugira icyo dusubiza uguhagira icyo tubaza. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mukwiye kuba mwiteguye iteka. Amina. Gusubiza uretse kuba mwiteguye iteka mukwiye kuba mwiteguye no gusubiza icyagira icyo kibabaza cyangwa uwagira icyo ababaza. Ariko aravuga ngo kubyo kwizi ibyiringiro byanjye. Amena. Mukwiye kuba mwiteguye gusubiza abantu ibyo mwizera ukaba mushobora kubasobanurira neza. Yes. Aha turagira ngo dutekereze mu buryo bw'imbitse. Iyo ukurikije amateka y'isezerano rishya akoresha icyo abateoloji bita defense ziri verbale. Kwidefanda, defense abantu bagiye bakoresheje amagambo. Ta ndibigusaba kwandika nubwo kwandika kugira icyo gusubiza ariko hari ibigira icyo bikubaza hari abagira icyo bakubaza. Intumwa zahagaze mu nkiko abantu bahagaze imbere y'ababahiga hanyuma basobanura ibyo kwizera kwabo baratsinda. Ndabyibuka namwe murabyibuka Paulo ari imbere ya Agrippa aramubwira ngo uri igiki urakora ibiki ibyo ukora ntibisobanutse. Ariko Paulo aramubwira ngo reka mbe nkugusubirira nko gato uko nahuye nabyo nuko byangendekeye hanyuma uraza kumva icyo ari cyo. Hanyuma Paulo akora defense ziri verbal aramubwira ngo nari mu nzira nje Damasco nari mawe izandiko n'abatambyi bakuru kandi nari mfite uburenganzira bwo gukora ibyo nari nshinzwe gukora atari kumeze mu nzira umucurantungura nikubita hasi numva ijwi rimpamagara mu Ruheburayo ngo Sawuli Sawuli uranenganyiriza iki. Hanyuma nanjye nasubira nturinde ati ni njye mwami Yesu Kristo urenganya biragukomereye gutera umugeri wawe mu mihunda y'icumu sigaho ibyo urimo ntabwo ubyumva ati nanjye sinanze kwemera iryo yereko ryari rivuye mu ijuru ndaryemera nicyo gituma rero ubona ndi hano. Amina. Mwami Agrippa aravuga ati amagambo yaba arakomeye ahubwo hari hasigaye gato nanjye ukambwira ndi urimo Kristo. Urabisobanura nk'ubizi. Hari yabuze gato. Ndabizi yuko opportunite tugira yo guhura n'abantu duhura n'abantu mu buryo bwinshi ariko tudashobora guhura nabo mu byo twizera. Birashoboka yuko twahura na inshuti zacu turi mu makwe y'abana bacu tugahura nabo mu minsi mikuru y'ibindi bintu ariko abo ni ba Agrippa udashobora gutumira inshuro nyinshi ariko igihe cyose bakugeze imbere dukwiye guhusha iyo opportunity yo kudafanda kwizera kwawe ngo ubisobanure neza nk'umuntu ubizi neza kuko tuzamubona ikindi gihe. Agrippa yaje mu bukwe bwawe ukwiye kureba ukuntu usobanura ibyo bizera
kugira ngo avaho ngaho agize icyo yumva ntagucike ndakwiye kugucika amen kuko Agrippa kumubona inshuro nyinshi biragoye ariko urashobora kumutumira mu zindi opportunity atari mu rusengero mugahura yes Agrippa arashobora kuba ari umwe mu nshuti z'abana bawe arashobora kuba ari inshuti y'umugore wawe arashobora kuba ari inshuti y'umugabo wawe arashobora kuba ari inshuti yawe mu ishuri murashobora guhurira hani hantu mu zindi event ariko wamutumira gusenga ntazi arashobora kutazamubona n'umunsi n'umwe arashobora kutazamubona n'umunsi n'umwe mu rusengero usengera ariko ndakubwira ngo hari opportunity ziguhuza nawe kandi igihe cyose ukwiriye kugaragaza yuko ukuze mu byo wizera ariko binyuze mu buryo bisobanura mwunguke kumenya imana n'ijambo rifata ku bice binini by'ubukristo bwacu ngira ngo ntekereze dufatanye bibiliya yose ikubiyemo inyigisho z'uburyo bibiliya ikubiyemo inyigisho z'ibyo dukwiye kumenya hakaba n'inyigisho z'ibyo dukwiye gukora abaramya beza bibiliya yemera n'abahuza ibyo bizera n'ibyo bakora les bons adorateurs n'abazi guhuza ibyo bizera ibyo biraho hataboneka uburyo babihuza n'ubuzima bwabo bwa buri munsi uburyo babihuza n'ibyo bakora uburyo babihuza n'imibereho iyo ni aspect ni uruhande rwo gukura uburyo uzi guhuza ibyo wizera ntihabe mu ibinyuranyo bw'ibyo wizera n'ukubayeho yego iki dukwiye kuba abakristo bacumva neza kugira ngo ibyo bizera bishobore kwiganwa ndayabonere intambwe dukwiye kuba dukuze abakristo bakwiye kuba bakuze bumva itorero icyo ari cyo uretse guhuza ibyo bizera n'ubuzima bwabo uburyo babidefana uburyo babihuza n'ubuzima bwabo ariko bakwiye kuba bumva n'itorero icyo ari cyo naganiriye n'inshuti yanjye wo muri Pakistan yari umupastori duhuriye mu nama hanyuma ndamubaza ndetse ubwira abakristo bangahe ati ngira 300 hanyuma ndabona nti mugira urusengero rungana kiruhuza abantu 300 aravuga ngo icyuvuze ni iki ndamubwira nti narivuze urusengero aravuga ati se uhuza urusengero n'ubukristo ute aravuga nti twebwe iyo ufite abakristo nyine ukwiye kuba ufite n'urusengero aravuga ngo twebwe twabwirije abantu kwakira kristo hanyuma bakaba bemera no gupfa kubwe ariko ntabwo twigeze tubihuza n'urusengero arambaza ati se namwe mugira abakristo bameze batyo numva abakristo twebwe tutabagira tudafite n'urusengero hanyuma mbuza isengero n'abakristo arambwira ngo isengero ni inyubako zigaragaza kristianisme ubukristo ngo naho twebwe icyo twabwirije abantu impinduka z'ubuzima bwabo mwese barimo bangurikira birashoboka yuko urimo ungurikira utari hafi ya hano muri iri teraniro urashobora kuba ungurikira ufite inshuti zawe mwebwe bari hano muri iri teraniro murimo mufite inshuti zawe mushobora kubwira ibyo mwumvise uyu munsi birashoboka yuko hari abantu badashobora kuza mu nsengero bitewe n'impamvu za covid ariko bagatakaza kwizera batekereza yuko batagisenga ariko gusenga no gukura mu byo twizera biduha imbaraga zo gusenga igihe icyo ari cyo cyose no kumva turi imbere y'imana nubwo tutaba turi mu rusengero iyi niyo mpamvu ituma abantu bakwiye gukura mu byo bizera abantu ntibakwiye gutekereza yuko bakwiye gusenga igihe bari mu rusengero gusa ahubwo bakwiye kuba basenga n'igihe batari mu rusengero ibyo nayo ni aspect yo gukura birashoboka hari ibidahinduka ku itorero ry'imana hari ibishobora guhinduka ariko hari ibidahinduka kubera ko itorero ntirikwiye guhinduka intego zaryo ntizikwiye guhinduka kandi n'ubumwe bwaryo ntibukwiye guhinduka
abakristo bakwiye kuba babizi neza yuko baba bari hano cyangwa bari na hano twaba turi kumwe cyangwa tutari kumwe abanyabwenge ba teolojiya baravuze ngo abakundana cyane mu byo bakora ntabwo ari abarebana mu maso ariko ni abareba mu cyerekezo kimwe amena nanone ndagira ngo mbabwire ko ibishobora guhinduka birashobora guhinduka hashobora guhinduka structure imiterere y'ibyo dukora ariko ntidushobora guhindura intego z'ibyo dukora harashobora guhinduka method uburyo tubikora ariko ntihashobora guhinduka kwera kwaryo ntihashobora guhinduka forme intebe zari zerekeyeha tukazihindurira ahangaha tukimukira aha tuka ariko ntidushobora guhindura ubumwe bwabyo haleluya haleluya ntidushobora guhindura hari ibidahinduka strukture zirahinduka metode zigahinduka forme zigahinduka ariko ubumwe bwaryo no kwera kwaryo n'intego zaryo dukwiye kubyumva kimwe ko ni ugukura kwabize amina aho turi hose ndavugana namwe nguhaye uvugana n'imiryango kwaye uvugana n'abantu bazabwira abana nico gituma dukwiye kunguka kumenya imana ibyo tureba birashobora guhinduka uko byahinduka ariko tugakomeza kuba abakristo kandi ndizera ko hamwe nuko gukura kwacu ushobora gutuma tuba icyitegererezo cy'abizera amena Pawulo yaranditse aravuga ati ubutumwa bwiza mwakiriye ntabwo bwabagezeho hari amagambo gusa ahubwo bwabagezeho bufite imbaraga zo kubahindura muratwigana kuko natwe twarimo twigana Kristo muzi uko twameraga muri mwe turi iwanyu baratwiganye bituma muri iyo mibabaro mwari murimo n'ibibazo ariko ubutumwa bwiza mwakiriye bwarabahinduye bituma kuri mwe byatumyemo bicyitegererezo kandi bituma abantu b'i Makedoniya no mu Yakaya babigana mwebwe akababwire kuba role model abantu b'icyitegererezo abashobora kwiganwa n'abandi ntibitegererwa kuba umunezero gusa uko umunezero ni kimwe n'umubabaro yego ni kimwe abantu bahitamo bagereranyije icyo bifuza bakavuga bati nakwifuza kuba umunezero kuruta kuba umubabaro ariko ari umunezero ari n'umubabaro byose birusha umuntu imbaraga hari abaheranywa n'umunezero abandi bagaheranywa n'umubabaro ariko uko ubyitwaramo byombi nibyo bikuvanamo umuntu utunganye ukuze uri mature enough n'umunezero hanyuma cyangwa umuheranywe n'umubabaro uburyo ubyitwaramo byombi nibyo bigaragaza yuko ukura mu byo wizera amaze bigatuma abantu bara iyo babona wi ubabwira uti yewe imana yangiriye neza cyane murabibona imana yangiriye neza cyane murabibona reka mbivuge ndi kuri uyu mugabane kuko ari umugabane wifuzwa ariko reka mbabwire yuko abantu iyo bavuga ngo imana yangiriye neza cyane imana ishimwe ko yambaye ibyo ndya n'ibyo nta abantu bumva nibyo ariko reka nongere mbabwire ngo abantu birashoboka yuko bashobora kukwitegereza bakakubwira ngo nuko utarasonza nicyo gituma uvuga ibyo hanyuma bakagutegura urundi ruhande hanyuma ubundi nawe arashobora kuvuga akumva nta shimwe na rimwe ryamuturukamo agasa n'uwibagiwe n'ibyo imana yamukoreye byose ati narabowe narapfuye ariko bakavuga bati nuko atararya ngo ahage ariko tuzamureba neza amaze guhaga amaze gusa neza ariko reka mbabwire bene data ukuba ibyishimo umubabaro utaratumye mutagakiza kandi n'umunezero murimo ugatuma mutarataye agakiza reka mbabwire iyo ni intambwe yo gukura nicyo gituma mukwiye kuba icyitegererezo abandi bose bakabigana bakabakurikira kuko ubukene murabuzi n'ubukire nabwo murabufite ariko uburyo mwabyitwayemo mukaguma na kwizera n'icyerekezo cyo gukura ibindi bigaragaza ko abantu bakuze bitewe n'uko nta na kimwe gishobora kubahindura amina
Amen. Ninchuro zinga. Twabonye abantu bakiri inzara bakibagirwa Imana. Abandi basonza bakayishaka cyane. Bamara kubona icyo bayishaka bira, bayishakiraga bakayireka. Ariko mwashoboye. Nubwo bamwe muri batarabishobora. Nubwo bamwe muri nifuza kuva hanga mbasengeye kugira ngo mugire equilibre. Reka mbyite equilibre spirituel. Amina. Equilibre mu buryo bw'umwuka. Ugahagarara neza. Amina. Haleluya. Ugahagarara neza. Ubwo ni ugukura. Kugira ngo dusenge Imana iri mu ijuru ibahe gukura mu byo bizera. Iyo musoze jambo nari mbafite uyu munsi yo kubasuhuza ndihuza n'imiterere turi muri Afurika mu bihugu byitwa ko biri mu nzira z'amajyambere. Ntabwo turi mu bihugu bikenye natwe twaratambutse. Turi mu nzira y'amajyambere, turimo turabigana. Ariko nanone inahangaha naho hitwa ko ari ahantu hateye imbere, ubuzima buteye imbere. Ariko ndagira ngo ubukristo ni ubukristo muri Afurika, ni ubukristo muri Amerika, ni ubukristo ku migabane yose y'isi. Ndagira ngo abakristo ndimo mvugana nabo bari hano kandi n'abatari hano bazakurikira ibyo turimo tuvuga, n'abasaba yuko bakura mu byo bizera aho bari hose kugira ngo bashobore guhagarara badatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Iki ni cyo gihe cyo kugaragaza yuko dukura mu byo twizera kandi ibiduhiga birahari. Ntabwo tubishakisha, birahari. Ariko abumva yuko bakeneye ubuntu bw'Imana bwinshi ku buzima bwabo kugira ngo bashobore gutera intambwe bakure kandi bakomere, bakumva barimo bahungabanywa hirya no hino bavuga bati pastori njyewe aho nari ngeze numvaga ndemererwe cyane ariko ndasaba imbaraga zituma kura ku byo nizera. Ndasaba yuko ufatayo natwe usenga Imana muri uyu mwanya kugira ngo ubuntu bw'Imana bukuzeho. Reka duhe Imana amashyi menshi tuyishimire. Dusenge. Mana isumba byose ndagushimiye. Ndagushimiye yuko hari abumvise ibyo kwizera kwacu bakadusabira. Kandi dusabiye n'abandi bose bari aho tutareba tugira ngo ubakomeze. Kandi bunguke kumenya Imana. Amen. Bunguke ubwenge kandi bagende nk'uko bikwiriye abo umwami wacu bamunezeza muri byose. Ndagushimiye Mana yuko wahaye abizera gukura ubyo bizera bakaba batagitinya ubukire cyangwa ubukene. Niko Pawulo yanditse agira ati niki kizadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Nuko aragereranya avuga ibiriho, avuga abamarayika, avuga n'inzara, avuga ibiboko, avuga kwambara neza, avuga n'ibindi shimwe cyangwa se igihe cy'ubuhemu n'ibindi bihe bigoye bihuzwa kandi bigahurizwa ku buzima bwacu. Aravuga ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Ubu niko twifuriza umuntu wese uri muri iri teraniro gukomera no kutagira icyamutandukanya n'urukundo rwawe. Utwemerere abo turi kumwe aha umundi munsi tuzahurira mu bwami bwawe. Amina. Tuzishimana, tuzagushimira ko waturinze. Reka amahoro yawe arinde ubugingo bwacu tukirinde aha mu isi kandi nitugera mu ijuru tuzahimbaza izina ryawe. Tubisabye twizeye ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubisabye. Amen. Amen.